Ni mu masaha ya mbere ya saa sita ahazwi nko mu Giporoso, ni mu kagari ka Kabeza. Rafiki avuye kwa muganga arapfutse ku kiganza kandi imyenda ye iriho amaraso. Ni nyuma yo gutemwa n'umuhoro n'uwitwa Uwimana Reyimo, nawe usanzwe ukora uturimo two gucuruza duciriritse. Uwatemwe aratubwira uko byagenze. Uriya mugabo yavuze ngo aranime ngo n'ubundi yabishakaga. Ndamubwira ati wapi, turarwana turaserera. Arangije nibwo yazanye imihoro, yari afite imihoro ibiri. Aravuga ati ndakwica, turarwana. Imana nkajya mukinga biranga mpita mucika. Mu bari aho bashungereye harimo n'abavuga ko nabo Reyimo yashakaga kubatema kandi ko ari umugambi yari amaranye iminsi. Hari abamukekaho kugira ingengabitekerezo ya jenoside ndetse n'ubusinzi. Ko namba nafashe imipanga ibiri n'uzana sekateri n'umukasi, mbona narasohotse ngiye kumva numva umuntu aratatse. Uwutatse rero n'uwakoraga firigo impande yaho w'umutekinisiye bita Rafiki. Ubwo ngubwo rero nibwo dusohotse natwe tugiye kureba ibibaye. Rafiki abarerutse natwe twese baratwirukankanye n'umuhoro. Amaze kumutema intoki rero nari mpagaze haruguru, abonye ko namubonye arabanza ajya ku muhanda, agarutse arambwira ngo nanjye ndi umututsi nkawe, ngo agiye kuza twereke icyo adukorera. Ejo bundi agarutse aza afite gahunda yo kwica umuntu, avuga ati genzi ica umuntu. Umva rero ni nk'Imana idukingiye kuba ntawe umuntu arangije. Abayanyoye inzoga cyane cyane ibyo byose abikora yanyoye inzoga. Amasaha arenga abiri arashize uwitwa Uwimana Raymond yikingiranye mu nzu mureba inyuma yanjye. Ni nyuma yaho amajije gutema agakomeretsa mugenzi we wakoreraga hafi. Inzego z'umutekano zategereje ko asohoka ziraheba, zitegerezaho gato ari nako abashungira biyongera cyane. Byacagamo abantu bakikanga ko agiye guca hejuru y'amabati. Nyuma y'akanya Uwimana Reyimo yahise agaragara inyuma y'urugi yitotomba. Polisi yahise imwegera iramwinginga ngo yishyikirize inzego z'umutekano ariko arabyanga. Uranyumva? Tanga amaboko yawe bagushyireho amapingo usohoke. Yewe kuki mutumye cyaro cyanjye ahubwo mukumva ibyo bamureye uvuga? Polisi yahise itera ibyuka biryana mu maso mu nzu Reyimo yari arimo, nabwo yanga gukingura. Inzego z'umutekano zahise zimena urugi ku ngufu zimuta muri yombi. Mukiza Shadrack uyobora akagari ka Kabeza Reyimo atuyemo yabwiye itangazamakuru rya Flash ko n'ubundi yagaragaragaho imyitwarire idasanzwe. Ariko kwazwi uko babivuga, usibye ko nta rupapuro ntarubonye, bavuga ko ari umurwayi wo mu mutwe hashize igihe kirekire akora ibikorwa nk'iby'abasazi. Yari amaze kugezwa indera n'inzego z'umutekano inshuro zirenze eshatu, ariko yakoroherwa bakamurekura bakamucyura akagaruka. Hari abaturage basanga inzego z'ubuyobozi n'iz'umutekano zagakwiye gukurikiranira hafi abantu bafite imyitwarire nk'iya Reyimo mu gihe byagaragaye ko iyi myitwarire ayimaranye iminsi. Tito Dusabirema, Flash TV i Kigali.